stive rwanda nk'ibisanzwe muri kigali muzunguzayi arashinja umwagenti kumurya ibihumbi ijana yamuhaye ngo amutere inda ariko bikaba byaramunaniye ngaho rero ni mu nkuru irambuye kandi inasekeje cyane wowe icyo usabwa ni ukuyikurikira mu gihe utegereje kuyikurikira reka ngu saa kutakoze sabusikurebe ukurikira ibiganiro byacu urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurebe kandi ho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere uyu muntu nkurirambo yivuga ko mu gitondo cyo kwa kabiri tariki ya cumi n'umunani na makumyabiri na kane muri gare ya nyabugogo habyukiye induru n'abaturage benshi cyane bashungereye cyane umugore w'umuzunguzayi uri gushinja umusore usanzwe ari umwajeni wa emutiyeni kuba yaramuhaye amafaranga ibihumbi ijana akamutera inda ariko undi nabikore nk'uko babyumvi ikanye aya makuru avuga ko uwo muzunguzayiwavugaga ko umusore yananiwe kumutera inda yitwa arise naho uwo mwajeni akitwa erade ubwo induru zatangiraga abaturage nibatinze bahita bashungera nubwo hari urusaku rwinshi cyane bamwe mu baturage bavugaga ko niba koko yarayahaye uwo musore agomba kuyamusubiza kuko yananiwe gukora ibyo bumvikanye ubwo uyu mugore baganiraga n'itangazamakuru yavuze ko yahaye yahawe umwajeni amafaranga y'u rwanda ibihumbi ijana ngo amutere inda undi yamara kumugera mu ntoki agahita atangira kwitwara nkaho bataziranye bamaze kuryamana inshuro eshanu ahita azana undi muzunguzayi akeka ko nawe yayamuhaye ngo baryamane yagize ati njye afashe amafaranga yanjye igihumbi ijana nyaha uriya mwajeni ngo anerinde anonye yanze ku ntansubize amafaranga yanjye rero kuko ibyo twasezeranye ntabwo wabikoze arangije agerekaho no kuzana indi ngo icururize iruhande rwe kandi ari njye wahacururizaga nyamara Alice akomeza avuga ko baryamanye inshuro eshanu nubwo nta kimenyetso kiragaragara kimwereka ko yayimuteye ati njye nashakaga ko ntirinda none tumaze kuryamana inshuro eshanu ariko byaranze Alice avuga ko kuzana undi muzungu uzayi ngo akorere iruhande rwe ari nko kumushakiraho indi ndaya kandi yaramwemereye ko ari we wenyine hari amakuru avuga ko uyu mwajeni irane irade yaramaze iminsi asezeranye n'umugore we kubana akaramata imbere y'amategeko ndetse ngo n'uyu uri kumushinja ko yamuhaye ibihumbi ijana yari umwe mu batashye ubwo bukwe kandi yicaye mu b'imbere ngaho rero haha mva rwose ko ibintu bikomeje aha gufata indi ntera reka tuguhe ikaze no mu yandi makuru voise tv rwanda icyo usabwa wowe ni ugukora sabusikarayibe ni inshuro eshanu u rwanda rwatabaye u burundi mu bihe bikomeye cyane ese mwamwe mwibuka ko u rwanda rwishyuriye u burundi amadeni muri sitafurikani komyuniti ese mwamwe uziko u rwanda ingabo z'u rwanda zazimije inkongi yafashe isoko rya Bujumbura. ese mwaba muzi ko ingabo z'u rwanda zatabaye iz'u burundi muri santarafurike ese mwamuzi ko u rwanda rwafashe abarwanyi bariditabara rukabashyikiriza Burundi ese mwaba mpuzi ko ndayishimiye evariste uri ku butegetsi bw’u Burundi yahawe amakuru ko agiye guhekwa ku butegetsi yahawe amakuru n'igihugu cy'u rwanda ni mu nkuri irambuye ni mukanya reka ngo sawa utarakoze sabusikoyibure ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikoyibure kandi bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu bambere ni inshuro shanu u rwanda rwatabaye burundi mu bihe bikomeye umuco wo gutabarana uri mu maraso y'abanyarwanda ibi byagaragaye ubwo ubw'abasirikare ba rpa inkotanyi baturutse muri uganda bahagarika genocide yakorewe abatutsi muri nyakanga wgihumbi kimwe magana cenda na na kane bba no mu butumwa bw'amahoro mu bihugu birimo sudani repubulika ya santreafurike haiti ndetse na Mozambique perezida paul kagame ubwo yari mu nama ya York muri leta zunze ubumwe za amerika muri nzeri bibiri na cumi na kane yagaragarije amahanga ko nta cyaruta gutabara abari mu bibazo ati aho ubuzima bw'abaturage buri mu kaga nta kintu cy'ingenzi nko kubatabara kurinda abaturage iyo intego iyo ntego ya mbere yo kubungabunga amahoro abo muri tanzania nabo basogongeye kuri iyi neza y'abanyarwanda muri kanama womubihumbi bibiri na cumi bw'ingabo z'u rwanda zoherezaga akajugujugu muri tanzania zigafasha iki gihugu inkongi y'umuriro yafashe gice cyaho ku mupaka wa rusumo ku burundi byabaye inshuro nyinshi cyane u rwanda rutabara abarundi mu buryo butandukanye nubwo hari aho bisa n'ibirenzwa amaso n'abayobora icyo gihugu perezida ndayishimiye evariste yigeze kuvuga ko hashobora kuba hari se kibigendera igihugu cye iyo gitangiye inzira yo gutera imbere yose kibi ishobora kuba inakigenderera iyo umubano mwiza n'u rwanda utangiye gutora agatege nk'uko birutse kugenda ubwo icyo gihugu cyafungaga imipaka gihuza n'u rwanda nyuma y'umwaka usaga usaga inzira zitangiye guharurwa nubwo bimeze gutyo amateka agaragaza ko u rwanda rutegeze rutererana uburundi mu bihe bikomeye cyane u rwanda rwishyuriye uburundi amadeni muri east african community naho bivuga ko guverinoma y'u rwanda mu kuboza w'ibihumbi bibiri n'umunani nyuma yo guhabwa uburenganzira n'inteko ishinga amategeko yafashe icyemezo cyo kwishyurira uburundi umusanzu w'amadolari miliyoni imwe bwari bwarananiwe kwishyura mu muryango wa Afrika y'iburasirazuba east african community cyangwa se ac u rwanda ntabwo rwari igihugu gikize kuko rwari rukishakisha ariko kubera umutima wa kimuntu no kwiyumvamwo ubu rundi ari igihugu cy'ikivandimwe rwahisemo kubikora ruburinda guhagarikwa mu bikorwa bya east african community burundu kuva mu kwinjira muri air muri nyakanga abiri na karindwi kugeza ayo magingo bwaboye cyane no kwishyura imisanzu busabwa n'uyu muryango ahanini bitewe n'ubukungu butari buhagaze neza ingabo z'u rwanda zazimije inkongi yafashe isoko rya bujumbura muri mutarama bibiri na cumi na gatatu isoko rikuru ry'ubujumbura ryafashwe n'inkongi y'umuriro ikomeye abapolisi b’u Burundi bo mu ishami rishinzwe ubutabazi bamara amasaha menshi bagerageza kuzimya bifashishije imodoka eshatu zizimya inkongi ariko biba iby'ubusa byabaye ngombwa ko ingabo z'u rwanda zohereza byihuse cyane kajugujugu ebyiri muri uyu muri uyu murwa mukuru w'ubukungu zitabara inyubako zitari zagakongotse gakongotse ni isoko ryangiritse rikabije rihiramo umutungo ubarwa muri miliyari y'amafaranga y'amarundi kongera kuryubaka byasabaga imbaraga nyinshi dore ko kugeza n'ubu ngubu bitarakorwa ingabo z'u rwanda zatabaye iz'u burundi muri cente afurike abanyarwanda b'umutwe witwaje intwaro muri repubulika ya cente afurike tariki ya makumyabiri na gatanu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri bagabye igitero ku ngabo z'uburundi ziri mu butumwa bw'amahoro y'umuryango w'abibumbye mu gace ka dekoya kwe, ko muri prefecture ya kemo nibi nibihe byari bikomeye cyane ingabo z'uburundi kuko zari zaguswe n'izi zishyigikiwe na francois bozize wayoboye iki gihugu gusa ingabo z'u rwanda zidasanzwe zaturutse mu gace ka subuti gaherereye mu birometero mirongo irindwi zirahagoboka ingabo z'u rwanda zasanze abarundi batatu bari bamaze kwicirwa muri iki gitero abandi benshi bahakomerekeye zica nyeshyamba eshatu zigarura ikamyo ya gisirikare yari yafashwe ndetse n'imirambo yari yatwawe u rwanda rwafashe abarwanyi bareditabara rubashyikiriza uburundi mu mpera zanziri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri umutwe witwaje intwaro wa reditabara warwanye urugamba rukomeye n'ingabo z'uburundi mu nyishamba rya kibira muri komini kabarore mu ntara ya kayanza mu bukinnyana muri bukinanyana muri, bukina, muri cibitoke tariki ya kybdnziri imirwano yarakomeje ingabo z'uburundi zurusha imbaraga abarwanyi bari ditabara bamwe muri abo bangira bahungira muri parike ya nyungwe muri parike yanyungwe mu murenge wa ruheru mu karere ka nyaruguru abasirikare Rwanda bari barinze pariki parike yanyunguye bafasha abarwanya cumi n'icyenda bareditabara bahanganye n'ingabo z’u Burundi ndetse n'intwaro n’amasasu bari bafite u rwanda rwabashyikirije iki gihugu cy'abaturanyi muri nyakanga ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ndashimiye yahawe amakuru ko agiye guhirikwa ku butegetsi mu Burundi mu Burundi hahumuye umugambi wo gushaka guhereka ubutegetsi bwa perezida evariste ndashimiye muri nzeri bibiri na makumyabiri na kabiri ndetse n’umukuru w'igihugu yabivuze yeruye ko hari abashatse kumwigarika bituma akura igitaraganya nyagenerari ariyani guriyame bunyoni ku mwanya wa minisitiri w'intebe muri nzeri bibiri muri inzeri bibiri na makumyabiri na kabiri bunyoni ubu ari muri gereza aho urukiko rw'ikirenga rwamuhamije ibyaha birimo kugambirira kugirira nabi umukuru w'igihugu no guhungabanya umutekano w'igihugu byose bifitanye isano n'umugambi wo guhirika ubu butegetsi biregwa ubunyoni yashinjwe bishingiye ku iperereza ryakozweho abagenzacyaha basanze muri telefoni harimo amakuru agaragaza ko yashakaga gukura Ndayishimiye ku butegetsi n'ubwo we yabihakanye uyu mujeneral yabwiye urukiko ko leta y'u rwanda ariyo yinjiye muri telefoni ye shyikiriza burundu amakuru yifashishije yifashishije mu kumugeza mu butabera haba u rwanda cyangwa urundi nta ruhande rwabyemeje cyangwa ngo rubikane icyakora biragoye kuvuga ko umuyobozi w'urwego rwa bunyoni yahimba amakuru nkayo imbere y'ubutabera ngaho rero muri ubumva bwose bikomeje gufata indi ntera ahangaha bivugwa ngo umutindi umuvura ijisho bwacya akari gukanurira vuba sitivi rwanda nk'ibisanzwe perezida paul kagame yasubije ati sekedi n'abandi benshi cyane bashaka guhungabanya u rwanda cyangwa se bashaka intambara ku rwanda ni mu nkuri irambuye ni mukanya reka ngo sawa tarako sabusikarayibu reje ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikarayibu uri kandi aho bigufasha kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu Ni mu ijambo yageneye abari mu birori byo gusoza umwaka mu ijoro ryo kuwa gatandatu perezida paul kagame yavuze ko ntawe ukwiye kwitwaza u rwanda ngo agereke agere ku nyungu ze perezida paul kagame yabanje kuvuga ibyiza u rwanda rwagezeho muri mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu haba mu bukungu no mu bindi avuga ko hari indirimbo ivuga ngo ibyiza by'u rwanda mvuga iki ndetse iki ko ibyo abanyarwanda bagezeho ari byinshi cyane yavuze ko u rwanda rwakiriye inama zihuza amahanga y'isi yose ibikorwa n'ibirori n'imyidagaduro ati twidagadura twishimira ibyiza ariko tutibagirwa ibibi byabaye cyangwa bishobora kuba wishimira ibyiza ndetse urishima witegura ibishobora kudasubiza inyuma kugira ngo bitaba iyo wumvise abantu mu banyarwanda ni bake ariko bikurikizwa n'abahandi iyo wumvise umuntu ngo imigambi ye ni ugutera u rwanda akarushwanyaguza icyo tutazi ni ikisi aho gushwanyagurika twarahageze turahazi ahubwo bizaba kubatekereza kugira gutyo perezida felix wa wakongo Kinshasa ubwo yari masoza ibikorwa byo kwiyamamaza yavuze ko yarasa i kigali yibereye i goma perezida kagame yavuze ko ibyo bimeze bimaze kuvugwa hari abaje kumubwira ngo buriya ni ukugira ngo agere ku migambi ye mu bijyanye n'amatora perezida kagame ati ntabwo kugira nabi u rwanda kugira ngo ibintu bikugendekere neza wowe naravuze ngo niba mutari mutuzi twe ntabwo dutekereza kugira nabi umuntu uwo ari we wese ariko ntabwo ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo uwo muntu buriya si wowe yavugaga kuri nge rero ngomba kwitegura kugeza igihe nzabonera ibimenyetso ko atari nge yavugaga yakomeje agira ati ntacyo tutabonye nta gishobora kutubaho kuruta icyo twabonye ubwo rero ushaka kudukiriraho cyangwa kudukoresha kugira ngo ugere ku bye ibyo biramureba perezida kagame yavuga ko uko isi imeze ubu ntawe uhari wagutabara kuko nta n'uwahagurutse ngo yamagane ukora ibibi no muri jenoside yakorewe abatutsi ngo niko byagenze umwuka mubi wakomeje kuzamuka hagati y'u rwanda na kongo kuva umutwe wa makumyabiri na gatatu watangira intambara muri kongo